Mvuze Inkotanyi wumva iki? Izina Inkotanyi uryumva ute? Nikubye mu nganzo ngambiriye gusenya ikibi gisize irangi, kigaragaza neza kandi ari icyago cyugarije akarere. Mvuze Inkotanyi wumva iki? Uvuze Inkotanyi ku ikubitiro numva inkota, numva imbunda, numva abicanyi ruharwa. Izina Inkotanyi ni ribi, uretse kuryandika mbese nk'uko ubu mbikoze, njye no kurivuga numva ururimi rugobwa. Izina Inkotanyi riragatsindwa muri uru Rwanda rw'abazima. Uvuze Inkotanyi numva induru ku misozi, mbona filime z'ibibi, bimwe bibi bitavugwa, mbona abana basekurwa mu masekuru y'ibiti, mbona amabere y'abagore acibwa bene yo barora. Mbese iyo uvuze Inkotanyi mbona imivu y'amaraso atemba hose aho amaso agarukira. Iri ni izina ribi wasobanuza ibisobanuro nk'100 kandi byose bijya habi. Ntabwo mbeshya, nta muhanzi w'ikinyoma. Uretse Inkotanyi mvuga ubu, abandi twese turasiga tugasigura dusobanura iby'insobe. Nubwo inganzo yaba isobetse akajana, insibo y'inganzo ibirimo. Nta muhanzi uvuga ubusa. Umuhanzi n'umuhanuzi bajya gusa, bose berekeza hamwe. Reka rero njye mbabaze nk'Abanyarwanda twese dusangiye igihugu: ninde wacuze iri zina, izina ribi ry'Inkotanyi, izina ryuzuye ubumara bukaze kuruta ubw'inzoka, izina ritsemba abantu inzu n'imiryango bikazima, izina ryuzuye ubugome, izina ritagira impuhwe, rizira impundu, ryuje induru n'imiborogo? Ni ukuri izina ndota gusinzira bigashira, nkarara nkanuye bugacya. Iri ni izina ribi, uwanjye ntakabe Inkotanyi. Nicwende barakaraba ntibacya, barisiga ntibanoga, basa n'abantu ariko imitima ni impyisi. Uretse kuba umwe muri zo, nta munywanyi w'Inkotanyi. Burya zimeze nk'igisebe, nicyoza kikakurya, utanacyoza nabwo kandi bikaba uko. Abanyarwanda twaratewe n'impamo, twaragoye bikomeye. Mu Kinyarwanda ntawabona icyo avuga. Njyewe rwose narumiwe no kuba mbasha kuvuga ibi. Ni amateka numva nanga ko azimira. Izina Inkotanyi ni ribi, rirakagenda amahere nk'amahembe ya nyakabwa. Abanyarwanda bose babuze ubuzima kubera izina ry'Inkotanyi baruta abazize ibyorezo kuva u Rwanda rwabaho kugeza none ubu mvuga ibi. Izina Inkotanyi ni ibyago ku Banyarwanda, kikaba icyorezo cy'amarere mu karere u Rwanda rutuyemo. Inkotanyi ni ijambo cyangwa ni izina ngewe mfata nk'igitutsi. Unyise Inkotanyi uba untutse, kuko Inkotanyi zavumwe mu ntambara idashira, barwana iteka nta mpamvu igaragara uretse kwica no gutsemba abo banyuze, kandi bica urupfu rubi, inyabutatu, gatwa, gahutu na gatutsi, abapfakazi, incike, imfubyi, ni amarira gusa. Nkotanyi, ndababwira ntabahishe, inkota mwimirije imbere namwe ubwanyu izabarya. Nguwo umurage mufite. Uko mumena amaraso, mwica mutababarira, namwe igihe kije rwose niko muzamera kubw'imivumo muvumwa. Niba mufite icyo mupfa n'Abanyarwanda bandi mwumva batabaho, njyewe rwose mbabajije, Abakongomani murapfa iki? Ese nk'ubwo mujya i Burundi gukora iki? Ndabaza Inkotanyi z'abapfu zapfuye uruhagaze, niba gufata u Rwanda mwarwaniye imyaka 4 ntacyo byabamariye, n'iyi Kongo mwe mushaka gusatura, nubwo bidashoboka, nayo uwanayibaha ntacyo yabamarira. Umuryi wa cyane burya ngo yiroga inzara. Mushaka mwicare hamwe niba mushaka kubaho, ibitari ibyo murashira. Mbona ntacyo mumaze mw'iyi si y'abazima. Imyaka ishize mutegeka rwose yabashyize ahabi, ni uko mutabibona kuko mwimitse ikinyoma, none kibashyize ahabi. Intambara mwiyitiriye niyo igiye kubamara. Uwanyu uzayirokoka niwe uzagira icyo avuga. Aya maraso mumena aratabaza nyir'ijuru, kandi yumvwa cyane kuruta induru y'abazima. Gusa nabo ntibahoze, buri wese bari gusenga mu buryo bwe, kandi ikibazo ni kimwe. Ni iyi ntambara y'izi ntindi z'Inkotanyi, haba i Rwanda no mu karere rutuyemo. Nyuma y'imbaraga z'umuntu nibwo Imana ihaguruka. Abanyarwanda bararushye, mu Burundi bararira, Kongo ni ishiraniro. Izina Inkotanyi ni ribi, mbese ringana n'urupfu, nta cyiza kiribamo. Izina Inkotanyi ni icyorezo ruharwa. Aba bahamba ntibaruhuka ngo ifuni ihamba nayo iruhuke n'umunsi umwe. Icyo Inkotanyi bivuga, ubaze ibimuga waruha. Aha simvuga abamugariye ku rugamba bo muri zo, cyangwa abamugaye barwana n'izo mburagasani ngo bazanzamure rubanda igoka yibasiwe nazo. Aha ndavuga bamwe bazirokotse ariko zikabatwara ingingo z'umubiri, ubu bakaba bariho ariko mu buzima bubi. Aba ni inzu z'ibitabo. Ushaka kumenya igisobanuro cy'iri zina ry'Inkotanyi, wasanga umwe muri bo yakubwira ibiruta ibi. Wowe rero mvuze Inkotanyi wumva iki? Izina Inkotanyi uryumva ute? Ni Ndindabahizi umusizi. Ejo heza turi kumwe.